kunze ba decent entities twongeye kubasuhuza aho muri hirya no hino hatandukanye ku isi mu byo muri gukora bitandukanye. Tubifurije guhirwa ndetse tubifurije n'imigisha mu byo muri gukora byose bitandukanye. Niba ari bwa mbere ugeze kuri decent entities, wakora subscribe ubundi tukomeza tukibanira kuri update zitandukanye zirimo ubusobanuro tekinike ukeneye kumenya ndetse n'ibindi byose ukeneye kumenya cyangwa se ukeneye gusobanukirwa byose tucishanga ku bijyanye cyane cyane n'amakuru ajyanye n'imyubakire cyangwa se n'amazu n'imishinga minini itandukanye. Akanya rero tugarutse kuri Stade Amahoro kuri update zitandukanye kuri bimwe biri gukorwa cyangwa se aho imirimo igeze, dore ko imirimo igeze kure hashimishije cyangwa se imirimo iri kurangira ku buryo budashidikanywaho, ku buryo abayirebera cyangwa se ababishinzwe bafite mu nshingano tangaza ko imirimo uko bayibona igeze kuri 97% irangira. Kandi nawe ibihesheje ijisho cyangwa se ukoresheje ijisho ryawe nk'umuntu ubona ko rwose imirimo igeze yazashimishije kandi iri kurangira. Niba ari kugamba igeze kuri disentensi wakora subscribe ubone tukimusa tukibanira, dore ko uyu munsi aka kanya icyo tugiye kuvuga cyangwa se ibyo tugiye kuvuga muri aka kanya ari ibijyanye na net cyangwa se inshundura ziri kugaragara muri kibuga cya atletisme cyangwa se ahantu hakinirwa imikino itandukanye, dore ko abantu bamwe bagiye bibaza se biriya ni ibikino no biri muri Stade Amahoro, ziriya biriya bintu ya nshundura y'icyatsi iri muri stade ni bwoko ki, ni ibiki? Nkuko twayobwiye rero ino stade izajya yifashishwa muri event zitandukanye cyane cyane imikino yaba ari ibera mu kibuga cy'icyatsi cyangwa se ino green carpet ari cyo kibuga cya football, ariko izajya yifashishwa ndetse no ku mikino ya rugby itandukanye, kuko ikibuga cya rugby n'ubundi cya football byose byakinirwa mu kibuga kimwe. Noneho kandi wagera inyuma ku muzenguruko w'ikibuga cy'icyatsi hano hari ibara ritukura aricyo twise ikibuga cya atletisme cyangwa se ikibuga cy'imikino itandukanye ngororamubiri ikinywamo, hakaba harimo imiriro imikino itandukanye. Iyo mikino ngororamubiri itandukanye ariko umuzwi cyane ariko ari umukino wo gusiganwa ku maguru cyangwa se gusiganwa mu kwirukanka, dore ko no mu gusiganwa mu kwirukana bwo basiganwa mu byiciro bitandukanye cyangwa se mu ntera zitandukanye, yaba ari muri metero 100, 200, 400, 800 bingahe kugeza kuri 42 bya marato, byose ni byiciro bitandukanye cyangwa se ntera zitandukanye ndetse n'ibyiciro kandi bitewe n'imyaka n'icyiciro cy'ubukuru cyangwa se abagabo abagore, byose ni byiciro bitandukanye biba. Sibyo byonyine gusa byo gusiganwa, kuko muri ino stade harimo ndetse n'ahateguriye kuba hakorerwa imikino yo gusimbuka, yaba ari gusimbuka mu buryo bw'umurambararo cyangwa se mu ntera ndende cyangwa se gusimbuka mu buryo bwo kujya hejuru cyangwa se tuzi nk'urukiramende, byose byarateguwe ariho hariya hagiye hatwa muri kubona ameze nk'ahari umucanga uri mu hantu hane cyangwa se twavuga nk'ahane ho gusa aho n'ahateguriye gusimbuka. Si iyo mikino yonyine kuko harimo ndetse n'imikino yo kujugunya cyangwa se guterera, yaba ari ukujugunya imihunda cyangwa se guterera ingasire, ibyo byose rero ni imikino izaba iri muri ino Stade Amahoro. Aha rero ku mikino yo kujugunya cyangwa se throwing sports, iyi niyo imikino yifashisha ino net. Iyi net turi kubona rero cyangwa se izi nshundura turi kubona muri ino stade cyangwa se muri iki kibuga nizo zizakoreshwa cyangwa se zifashishwa n'abakina umukino wo kujugunya cyangwa se throwing sport bakoresha. Ngire ngo murabona ko hariya harimo uruziga mu imbere, uruziga rw'umweru. Urwo ruziga rw'umweru rero nirwo umukinnyi ugiye gukina uwo mukino cyangwa se gukina uwo mukino ugiye kukurushanwa ahagararamo. Noneho hari uburyo yizengurukaho cyangwa se yizunguza yikaraga kugira ngo abashe kubona imbaraga zo guterera ka gapira cyangwa se cya kintu agiye kujugunya nimba ari ingasire, yamara kwizungurutsa ku nshuro runaka. Abawukina nibo bawuzi cyangwa se nibo bazi uko babigenza, ko njye mu mbabare ntago nzi amategeko yawo, gusa njye ndi gushaka kubaha detaye cyangwa se kubasobanura iby'ino net turi kubona muri stade. Icyo kinza nyine kubasobanura ino net, ntago ndi umutekinisiye mu bijyanye n'imikino cyangwa se n'uwo mukino wo kujugunya, gusa ndi kubasobanura uburyo kare iriya net ibasha gukoreshwa. None wa muntu yamaze kuzenguruka inshuro runaka arekura ya ngasira afite cyangwa se cya kintu agiye gutera kujugunya akakinyuza muri uriya muryango cyangwa se muri hari ahantu mubona hameze nk'umuryango winjira muri ino net, none ugasohoka ariko wa mukinnyi ubundi ari muri kare akazeru k'umweru, none ayijugunya igaca muri kimwe uriya muryango turi kubona hari n'ubundi usohoka muri ino net, none bakamubarira intera runaka ajugunyemo cyangwa se arengeje cya kintu ajugunye, bakamubarira bitewe n'ibyo babara cyangwa se bitewe n'amabwiriza cyangwa se n'amategeko y'uwo mukino. Rero akaba ari imwe mu mikino ikinwa mu mikino ngororamubiri cyangwa se mu mikino ya atletisme cyangwa se mu mikino ya olympic, abajya bayireba mujya muyibona. Ino net rero nicyo bayizaniye nicyo imaze. Abibazaga rero icyo ino net cyangwa se izo nshundura zimaze, ndizera ko babashe kubona ubusobanuro cyangwa se ibisubizo hano kuri decent entity. Tubaha ubusobanuro tubaha n'ibyo mwibaza ku bijyanye n'imishinga cyangwa se n'ibiri gukorwa mu gihe mu mirimo yo kubaka. Niyo mpamvu twasaba kandi subscribe kugira ngo tujye twimesa tujyane tubaha update zitandukanye mu byo mwibaza cyangwa se mu byo mudasobanukiye hose, tukagenda tubaha amakuru tubasobanurira byose tubaha idonido.
nkuko twabwiye ko rero hano hazakorerwa imikino myinshi itandukanye mu buryo butandukanye, niyo mpamvu mu kuhatunganya mu bari gutunganya no kuri no red carpet hagenda hashyirwa ibimenyetso cyangwa se ibiranga cyangwa se ibikoreshwa byose ibimenyetso ibyo byose byakwifashishwa mu kugira ngo imikino itandukanye izabera hano. Ko mubona murabona ko imirongo inyuranyiranyemo ari myinshi ariko yose igenda irimo ifite ikihagarariye bitewe n'umukino runaka uzabera kuri no stade cyangwa se ino stade ishobora kuba yakwakira amarushanwa y'iyo mikino. Kandi tubibutsa ko ibiri kubera hano kuri stade cyangwa se ibikorwa muri no hano muri stade mo imbere ari nabyo bizakorwa muri biriya bibuga by'inyuma cyangwa se biriya bibuga by'imyitozo biri inyuma, kugira ngo umuntu witegura kuza kurushanirizwa aha ngaha muri no stade azabashe kuba ari capable yo kuba ibyo ari kwitegura imyitozo yakoze azaza no kuri no tapi cyangwa se ku bibuga azasanga hano imbere azasange bimeze neza cyangwa se biri conforme n'ibyo yitorejeho hari inyuma. Ibindi rero ku bijyanye n'imirimo yo muri stade imbere yaba ari mu byumba byo tuvuze imbere tuba tuvuze nko mu byumba mu maofisi cyangwa se mu mazu mu imbere imirimo rwose twavuga ko yarangiye usibye nk'amasuku ya masuku muziko ibintu bya finisaje ari ibintu bitinda bigoranye kugira ngo uvuge ngo wabishyizeho akadomo, ariko iby'ingenzi cyangwa se ibyandi twavuga ko ari ibikomeye bishoboka bifatika byararangiye hariho ibigiye gushyiramo amafanishazi cyangwa se iyo tuze fanishazi ubwo ni nk'intebe ameza ibindi bitandukanye cyangwa se byo gukoresha byatangiye kugezwamo cyangwa se gushyirwamo bitewe n'iki cyumba cyangwa se n'icyo inzu runaka izaba iri gukoreshwa. Hasigaye rero akazi karimo gukorwa ni ibijyanye no gutunganya indi nyuma no twavuga muri parikingi no twavuga kiri imirimo cyangwa se ubona kiri akazi ubona ko kagifite imbaraga, ariko nabyo rwose nk'uko babikwijeje ko mu kwa karindwi mu kwa gatanu mbabarire kwa gatanu rwose stade igomba kuba yabonetse mu mpera z'ukwa gatanu ku buryo bazayitanga no mu kwa gatandatu imirimo abayikoresha abayikiniraho bakaba batangira kuyiryoherwa cyangwa se kuyiganura bakaba batangira kuyikoresha. Rero update zitandukanye n'ibindi bitandukanye byose tuzagenda tubibagezaho ubusobanuro buri tekinike nk'uko twabibahaye cyangwa se nk'uko twakomeje kubibaha kuva ku itangira ry'iyo mirimo ya stade ndetse n'ibindi bitandukanye tugenda ducisha hano byose tuzakomeza kubibaha. Niba rero bwa mbere ugeze kuri disentis utari wakora subscribe cyangwa se niba hari n'ikindi washaka kutubaza watubaza turi tayari wacisha muri comment cyangwa se ugakora like na share kuri ino video ubundi tukomeza tukibanira. Wagushimira wabanye natwe kuri ino video yose ukageza ku musozo naho utaha. Bye bye, ciao ciao.